ni mu ijambo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame yagejeje ku badiplomate b'ibihugu bitandukanye isangira ryo kuri uyu mugoroba ryari ryabaye. Iryo jambo niryo tugiye kubagezaho mu rurimi rw'ikinyarwanda. Gusa Perezida w'u Rwanda muri iri jambo yongeye kugenda asa nk'ugaragaza ko ari kenshi u Rwanda rwagiye rusabwa kwirengagiza ibishobora guhungabanya umutekano w'u Rwanda, bikaba byanahungabanya ubwirinzi bw'u Rwanda, ngo bagiye basaba u Rwanda ngo rubyirengagize. Ndetse muri iri jambo raza kumva ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yagiye asa nk'uyibutsa amahanga ko hari igihe kuko igihugu baba babona kidafite umutungo mwinshi, hakaba hari ikindi gihugu gifite umutungo mwinshi, hari igihe bituma icyo gihugu gifite umutungo mwinshi bacyumva cya kindi kidafite umutungo bakakima amatwi, ndetse ahubwo n'amakosa yakozwe ngo na cya gihugu gifite umutungo rimwe na rimwe akagerekwa kuri cya gihugu kidafite umutungo. Ni ijambo tugiye kureba akantu ku kandi tugende turyumva. Nabonye benshi bagiye barisaba ngo turizane hano. Icyo busabwa ni ugukora subscribe gusa, ubundi ibyifuzo byanyu cyangwa se ibyo mwasabye byose n'ubundi tubizana hano. Senior government officials, distinguished ladies and gentlemen, I hope turaza kujya tugenda tunyuzamo amajwi y'umukuru w'igihugu gakenya, ubundi kugira ngo n'ubundi ijambo ryose riri hano tugende turyumva, tubashe kuryumva neza. Ubwo icyo ndi buvuge n'ubundi ni ijambo umukuru w'igihugu n'ubundi ari buze kuba yavuze, tugiye kubagezaho mu kinyarwanda. Yatangiye asuhuza abari bahagarariye ibihugu byabo cyangwa se abahagarariye ibihugu byabo bari baje muri uku gusangira uyu mugoroba, abayobozi bakuru, abambasaderi ndetse n'abahagarariye imiryango mpuzamahanga bose bari bitabiriye. Yabashimiye rwose, ababwira ko ari ibyishimo kuba bari hano uyu mugoroba ndetse n'ibyo bafatanije kubaka muri iki gihe cyose. Ndabashimira ibyo twafatanije kubaka muri iyi myaka myinshi ndetse muri sekiteri zigiye zitandukanye. Mwe n'ibyo bihugu by'abafatanyabikorwa muhagarariye hano mu Rwanda ndetse na organization zitandukanye muhagarariye, vital to Rwanda's revival. Ati imikoranire n'ibihugu muhagarariye yagiye ibingenzi cyane mu gutuma u Rwanda rwongera kwisuganya ndetse n'iterambere ry'u Rwanda. Kandi ibyo ngibyo rwose tubiha agaciro tukanabibashimira. Perezida w'u Rwanda yakomeje avuga ko muri iyi minsi tugezemo bigoye ko ari igihugu cyakwigiranya mwigendaho, mbega kikitandukanye n'isi yose muri rusange cyangwa se n'ikigendere ku mategeko mpuzamahanga. Ariko arangije akomeza asobanura ko ngo iki gihugu cyacu cy'u Rwanda cyaje kwisanga mu bibazo byacyo bisa nk'ibyihariye. Gusa nanone ni uburenganzira ndetse bikaba n'inshingano za buri gihugu kigomba kurinda umutekano w'imipaka yacyo ndetse n'abaturage bacyo. Rero izo nizo nshingano zitajya zihinduka. Ariko mu buryo butangaje u Rwanda ni kenshi rwagiye rusabwa kwirengagiza